Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri. Reka nongere mbasuhuze nanone kandi nanone mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muherereye ku isi hose muri kubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka mbabwire nti shalom shalom. Murabimenyereye ko kuri Kigali 500 TV tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, impano yaba aho ziri ndetse n'izitwizanira ndetse n'izo dusanga aho ziri bitewe naho twabashije kuzibona. Uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umutumirwa agiye gutangira twibwira ndetse kugira ngo muze kumenya uwo tugiye kuba turi kumwe nawe muri ino gahunda. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari, iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Muhumure Patrick, nkaba ndi umuhanzi hano i Rwamagana. Murakoze. Ngira ngo mwumvishe rero umutumirwa turi kumwe nawe ni umuhanzi bitewe n'uburyo yinjiyemo, ngira ngo mwumvishe ko yahise amanuka mu mirongo. Hanyuma benshi bashobora kwibaza ko uri umuhanzi. Abahanzi baratandukanye. Uririmba ihe njyana Patrick? Ndirimba gospel. Gospel. Wow. Niyo mpamvu watumanuyemo neza gake cyane. Tugiye kuririmba akaririmbo kamwe ubundi ngira ibyo nkubaza. Twagiye tubanze twinje mu ndirimbo neza, tubanze twumvisha abantu neza uko bimeze koko. Yego. Umwanya ni wawe Pazo. Reka mbabwire muri bimwe muziho, sindabona ico yavuze gihera, ibyo bintera gutegereza, ngategereza nkomeye, yuko nibyo ntarabona zabibona. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari data wabivuze bizoshika. Wow. Pazo. Umaze igihe gingana iki winjiye mu bahanzi? Guhera 2018. 2018. Yego. Ufite indirimbo zawe bwite? Yego. Ubu ufite indirimbo nka zingahe? Dufite indirimbo zigera kuri 6 zawe. Yego. Hari nimwe muri izo wari washyira hanze? Twakoze 3 video, audio ziri ntaho tazikora amashusho. Ni audio. Hari uburyo uvuze ngo twakoze, hari abo mufatanyije cyangwa wakoze? Hari dufatanye nyine, ariko nyine tweme cyane ni imwe n'undi. Cyane ni imwe. Okay. Yego. Ngo mugeze mu ndirimbo zigera muri 6. Yego. Hari n'izindi ziri muri studio n'undi bakaba batunganya. Bagitunganya. Okay. Maze kumva none ko ari umufatanye. Tugiye kujya twibanda ku ndirimbo none turirimbe ahantu mu ijwi ryawe unatubwira iyo ndirimbo ko yitwa. Yego. Tujye kuririmba aho nanone twongere twumve ku yindi ndirimbo ya kabiri, hanyuma tumushyira abantu mu mavuta neza, bise numva none uyu munsi twagiye no mu iteraniro kabisa. Yego. Hari indirimbo twakoze mbere tugitangira gukora, yitwa ngo nzamamaza. Twagiye rero. Nzamamaza imirimo yawe wankoreye, ubwo nari nihebye, amarira wayahinduye ibitwenge, wakuye urupfu rwari rutwugarije, mwami we Yesu we warakoze, amarira wayahinduye ibitwenge, wakuye urupfu rwari rutwugarije, mwami we Yesu we warakoze.
Wow. Pazo, uretse kuba muririmba mwakoze indirimbo mugahitamo gukora nka groupe y'abantu babiri, ubusanzwe usengera muri hetorero? Usanzwe nsengera Harare Station Rwamagana. Hari ubwo waba uririmba muri korale zaho? Ya, ndi muri Shekina. Sheki? Muri Shekina. Wow. Ako kantu rero kuba nkamenye ntabwo uri bugende utaririmbye akantu gato ko muri iyo korali, cyeka niba bitemewe. Nta kibazo. Nta kibazo. Nuko Imana byose. Tugiye kuririmba ho gatoya ndetse n'abantu muri Shekina niba bakumva niba ariko mbivuze neza babyumve bumve noneho ko natwe turibuze kubakunda kurushaho. Yego. Uririmbeho gatoya ntago dusaba kanini. Toya. Kankoresha twakoresheje mu gitondo ndamfashije cyane n'umandi mavuta. Naho wese wumva. Okay, twagiye. Manura imbaraga zawe mana we zikureho ibyananiranye. Manura imbaraga zawe mana we yo zikureho ibyananiranye. Imisozi yananiranye ikurweho n'imbaraga zawe mana. Indwara zose zananiranye yo zikurweho n'imbaraga zawe mana. Thank you. Akoze cyane. Ngira ngo mwabyumvishe rero abantu badukurikiye mukunda kuririmba cyangwa se mukunda kumva indirimbo zaririmbwe cyangwa se indirimbo za gospel, ngira ngo muraza kutubwira niba uyu musore arimo neza. Pazo, urateganya kuzaguma muri uru ruganda rwa muzika cyangwa hari ubwo uteganya kuzabivamo? Nzabikomeza gukorera Imana rwose. Wumva gahunda ari yo kubikomeza gukorera Imana kabisa. Hanyuma mu kwinjira muri muzika hari uburyo uvuga ati nabirebeye kuri uyu cyangwa se hari umuntu ukunda nka Roromodo wawe hano mu Rwanda? Umuntu nkunda yagiye hanze n'umuhanzi bita Bigizi. Numbamo cyane buriya. Hari ukuntu yivuze ngo umuntu akubamo ntangiye ndimo neza mba numva hari ibintu bindimo cyangwa nshaka. Yego. Tumanuka gato ku karirimbo ke gato twumve. Hari akababuze? Ari murakoze ubushize kwa Musabwa hariya yani Kanombe. Kiwe ndagakunda cyane kavuga ngo nahereye mu buto bwanjye niruka inyuma iminsi ari kwiransize. Nabajije banduta uko nakwiruka inyuma iminsi ntisige. Negereye n'abakambwe ngo bambwire inama isumba izindi mu buzima. Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux. Thank you. Wow. Aka karirimbo rukunenzaga nkagwaho ndi kucuranga nkumva kajemo asanga nkanga kugakuraho nkanga gusunika nkomeze. Ntabwo narize ngo nuwe muhanzi sinarinze ariko nanone arakarembye nanjye numva ndagukunze ufite ijwi ryiza gusanga. Thank you brother. Ufite ijwi ryiza. Hanyuma tugiye kwinjira mu ndirimbo tujye kuguha umwanya wo kuririmba indirimbo zigera nko muri 3 utaruhuka. Uri tayari? Nta kibazo. Ariko mbere yuko tuzinjiramo nk'umuntu uririmba muri korali ndashaka akantu kagakorasi kandi wabuzi kawe kamanuka kakazamuka. Agakorasi kabe gatubonde twinjira muri izo ndirimbo. Yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye. Dushire impumu buri munsi iyo twibutse iyo neza. Wow. Nemba bari nishi Yesu yakoze ibintu byinshi. Baze tujye ku ndirimbo. Tujye kuririmba ebyiri hanyuma mu kanya nkubwira indi ndirimbo turi buze gusoreza. Tujye ebyiri dukurikiranya ukuraho imwe ikiraho iyindi. Yego. Wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye sinzigera
nibagirwa ya mirimo wankoreye, wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashimwe, sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye, sinakurekura erega sinakurekura we, sinakurekura erega sinakurekura, namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe, erega sinakurekura we, yo namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe, erega sinakurekura. Wow. Nagize amahirwe makeya iyo nza kumenya kuririmba bari ku mugabane w'Uburayi, ariko nanone iyo nza gutungwa no kuririmba ariko kujya mbwirirwa nkaburara, kuko ibijyanye n'ijwi ryo kuririmba ryo nabambeshye. Bazo mbere yuko dusoza, wavuze ko mufite YouTube channel, nihe hantu umuntu ashobora kugushakira akakubona? Ese ashaka kumva iri jwi ryawe nihe yarisanga? Dukora umurimo w'Imana ahantu henshi hatandukanye. Yumva ko turirimba hara Iwacu Ministration no kuri YouTube channel yacu. Yego. YouTube channel yanyu yitwa gute? Yitwa Nyirabatware Aime. Nyirabatware Aime. Yego. Ntahandi hantu umuntu ashobora kukubonera wenda uretse kuri YouTube gusa? N'ahandi mu nsengero twari kuvuga ubutumwa. Yego. Mbere yuko tuza kuvuga kuri indirimbo ya nyuma tunasoza, ese buriya nta ndirimbo yo mu gitabo wabuzira? Ndayizi, nziho gatoya. Ako gatoya niko nari nkeneye, ako gatoya rwose. Ako gato niko nari nkeneye. Kaduhe rwose. Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko ico nzino kw'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko ico nzino kw'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Wow. Bazo mu ndirimbo zose uzi mwaririmbye cyangwa se mu ndirimbo zo muri korali, ugiye kudushakiramo indirimbo imwe yonyine wumva nawe igukora ku mutima? Zose yego urazikunda kubera ko nazo waziririmbye, ariko ugiye kudushakira imwe idukora ku mutima, hanyuma tuze no gushaka akantu gatoya uri buze kutura bamwe bo muri korali muririmbana karirimbo keza uri buze kubatura neza, hanyuma tugasoza. Kamera kose aranyitegereza urukundo ruramusanga, ati genda ubeho, aranyitegereza imbabazi ziramusanga, ati genda ubeho, aranyitegereza urukundo ruramusanga we, ati genda ubeho, baho baho yewe genda ubeho, we magufwa yumagaye umva yewe genda ubeho. Aka nakumaze kuririmba, ako tugiye gutura noneho babana. Yego, ako tuye namwe itaramo turakaririmba dufite umwuka mwinshi. Ako ngako, ako noneho niko tugiye kubatora noneho, nabo nibaza kubona vuga ati byibura Pazo yadutuye akaririmbo keza natwe dukunda. Ako tuye kuririmba umunsi kadufashe cyane. Hari igitondo cy'ubugingo, ico gitondo kizaba gihebuje we, kizabamo igitaramo, kizataramanwa n'abera bose, kizaba kiyobowe n'uwera, indirimbo zizaririmbwa muri ico gitondo niya Mose niy'umwana w'intama, tuzaririmba tuzaririmba tuzaririmba
tuzaririmba twese urufaya we, tuzaririmba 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 tuzaririmba